Atanakundwa akaje niko ntazambara se niba ari muri vakansi? Ugize ngo Umuntu w'umugabo ungana nawe ufite urugo koko, kuba bari muri vakansi nicyo cyatuma wirirwa wambara inifomu zabo, uzozanya ibyombo, wirirwa uzambaye, ubu wasanga kandi wazijyanye no guhinga. N'ukuri ubu koko nzakugire. What? Ariko mama Purese nawe ntukavuga ngo gusa nagiye kwambara ijipo y'umwana wanjye, ariko nabonye ikindi nambara. Ahubwo ni hano ukajya usanga amasuti, amakariso byose kuko njye nta myenda mfite. Bikira Mariya wagiye mu ijuru uyu munsi, papa Bure, nzasange rimwe wambaye ijipo yawe, noneho zaba unyoye nsange wambaye ikariso yanjye. Mana yo mu ijuru, nzagucangacanga ngucangacange, uretse uzaba umbona. Ariko mama Pure, uratinyuka ukabwira umugabo wawe amagambo nk'ayo ngayo? Umugabo waguterese akagukura ku ishyiga urahumye, uzamucangacanga ngo uzamucangacanga. Ariko nta kindi kigoye, uriya mwana wawe witwa Bureze ukina muri za Rayon Sport, yirirwa kohereza amadiripu ibiki, umugabo wakurongoye ariko yirirwa yambara amajipo y'abakobwa bawe, ubwo nta soni? Apostle, we Reka hear gusya wintesha igihe. Utwite amezi 9 se twari turi kumwe? Ubu mvuye i Kigali kwirukanka mu kibazo cya Rayon Sport na Bureze, umwana nibyariye. Apostle, we hear of this. Mana yanjye, niwe Bureze ndabona kuri televiziyo ukinira Rayon Sport? Njyewe nyine kubaka izina ntabwo ari imikino yabyara tuvure. None se ubu ngubu uvuye he? Ariko nawe ubu nubona ko uvuye ku kibuga Inzovu ya Rayon Sport dukorera imyitozo. Umutwite amezi 9, wayitewe n'igiti se cyangwa wayitewe n'umukabera nka Mariya? Ese ubundi ibyo bibazo bya Rayon Sport na Bureze wari umbwira ubundi ni ibi? Ni gute Burezi yasinyira Rayon Sport imyaka 3, bakaba bamuhayeho igice? What? Ubwo nyine bakamuha avansi, ayandi bakayamwima. Yesu Kristo, umwana nibyariye Bureze iconga akabaro namwohereza muri za Somaliya hambo yaba agiye kurwana n'ibyihebe, ahubwo twamushakira indi kipe mu Rwanda. Ariko rwose ndi kumva kuri radiyo ko ibijyanye na Rayon Sport bitameze neza. Kashaya ni amagambo y'abafana. Birakomeye, Kigali nta nyungu iri hafi. Bureze, ndabona utashye, sobanurira neza umpe amakuru afatika ikibazo cyawe na Rayon Sport. Nadusobanurira rwose, nitwe twamubyaye. Ibya Rayon Sport ko iri kukwima amafaranga yawe bimeze bite? What? Rwose uko muri kubyumva niko biri. Njyewe nafashe icyemezo cy'uko mpagaritse imyitozo muri Rayon Sport mu gihe batari amayanjye. Rwose wafashe icyemezo cy'abagabo mwana we. Ese ubundi bagusigaye mwangara? Amafaranga bansigayemo rero ni nka miliyoni 15. What? Ayo rwose ndumva ari umurengera. Icyo twakora, tugenda i Kigali tuganira n'abayobozi bose ba Rayon Sport, ubundi baduha yacu. Ugize ngo N'ibyanga abivemo. Nuko bimeze rwose. Ahubwo twagakwiye kujyaho nawe ugiye mu nzu, kuko ndabizi baba bafite shuguri nyinshi tubafatirane. Tugende bayaduha. Ubwo se uravuga ngo tugende, uragenda wambaye imyenda y'ishuri y'abana What? n'ibyo bikweto byagucikiyeho? Funka. Iyo uri mu kibazo nk'iki ngiki nureba ku nkweto cyangwa ku myenda. Bami. Ahubwo tugende turi gutinda. Tugende turekane na nyoko ufite ibintu bya mama wararaye ahangaha. She's Tugende. what? Nta winjira ko usigaye barose. Pregnant. Nta Kigali rero. Kigali, mana yanjye, uzi ko tugeze i Kigali neza neza mu muhanda w'umukara? Bureze, nyereka ahantu Rayon Sport ikorera. Wikirirwa uhangayika yewe, dore ni hariya ruguru twahageze. Hano cumi nyine, hano kuri convention niho dukorera. Tugende baduhereze ziriya miliyoni 15. What? Niba bataziduha. Gutinda. Alo. Mama Burezi tuvugana? Iyi ni njye mama Burezi nyine. Mama Burezi nkamusinyisha amasezerano muri Chelsea ko ni gutanga miliyoni 300. Apostle, we hear of this. Ngo miliyoni 300? Umva, izo turazikorera nta kibazo. What? Iyi sawa. Ariko Joshua, nubwo ndi umuyobozi wa Rayon Sport, ibintu bya Rayon Sport na Bureze bimaze kundambira pe, bingeza. Ahangaha. Uravuga kukurambira, ngiyeho bimaze kungera ahangaha. Ariya mafaranga twamutanzeho twamureka akagenda, ariya baduhaye tukayakenyerera. What? Cyane rwose, ukuntu buri saha n'isaha yaturumbira pe, akatubera nk'umunyu waguyemo amazi. Umva, nta yindi gahunda ihari, ni ukumugurisha akagenda. Kumureka. Papa, aba ni bo bayobozi ba Rayon Sport bashaka kundya amafaranga yawe. What? Mana nyir'ingabo, ni aba ngaba. What? Hey! Ngaka njya gutenda twari turi kumwe, njya guteta se kuko twari turi kumwe. Ibyo mwafata umwana wanjye Bureze nibyariye agatera match zirenga 50, agenda atsinda ibitego, atsinda ibitego, mwarangiza mukamurya n'amafaranga ye. What? Bagomba kuyaduha byanze bikunze, kuko ujya ku gisi nta muntu twari turi kumwe. Ye baba we, ntayo twabaha. Bureza aracyari umukinnyi wacu. Umva, twumvikane neza, utarama miliyoni zanjye 15 ntawe nzasubira muri iyo myitozo yanyu. Umva, mwe muraza mukubita abantu, mwarangiza ngo tubahe amafaranga, nayo twabaha. Yesu Kristo witanze kumusabira igorogota, amafaranga mutari mwaduha miliyoni 15, umwana wanjye ntiyazongera no guhumurirwa ku kibuga cya Rayon Sport. Tugende mu rukiko, mugore nawe mwana wanjye. Okay, tugende mu rukiko, inyundo nikubita hasi umenye uri mukuru arinde. Mana yanjye, tugereyo, tugenda aho. Ariko ubundi wabona ikigabo cyiza cyambaye ibijipo. What? Kibaze ibibazo bipfuye myotsi i Kigali si ikigoma we. Utahe, turahurira mu rukiko. Ngamaje amajipo asahuriye n'ideni mu mupira, nagukubita ibuye nkakumanira wa muneke. Jesus! Tugende. Aha buri wese agiye kuvuga ikibazo cyiwe, ubundi twumve uko kimeze. Reka duhere kuri iki kigabo cy'ibikote bibi n'amajipo. Pregnant? Okay, santari njye mvuye iyo po za gatatu, nje ku kibazo cy'umwana wanjye Blaise akinira ikipe ya Rayon Sport. Mwese muramuzi, dore nguyu. Yumvikanye na Rayon Sport amafaranga, none Rayon Sport yayamwimye kandi amaze kubakinira iminsi. Bose bwana bayobozi, niko bimeze, baduha miliyoni 15 zose. No. Kandi tugomba kuyacyura rwose, niko bimeze. Umwana wacu mutayamuha akava muri Rayon Sport. GCSE. Sawa, reka twumve no ku rundi ruhande, twumve icyo babivugaho. Reka duhere kuri aka kagabo k'uburinete. Ugize ngo. Ni mama y'Imana, baratubeshyera, amafaranga yose twarayabahaye, nimubeshe. How old is she? Bwana bayobozi, Bureze ni umukinnyi wa Rayon Sport setu, amafaranga yose twarayabahaye. Ikipe izashaka kumugura izavugana natwe, ibyo rero bivugisha nta kindi twongeraho. Njyewe ndumva ibibazo byanyu bindambe. Umva, mutahe, ibibazo byanyu muzaba mubikemurira n'ahandi. Ariko bwana mucamanza, byibuze nimba ibiganiro binaniranye, nta kuntu wantiza akanya nkabanza ngacangacanga tuno tugabo tugacanganyukirwa, nkadukura amenyo What? ku buryo bazajya badukanjira n'agakoma? Kura abana amenyo. Ntakura se ku mwana wanjye, ndakoma. Agiciye umugabo yagatsindwa. Sinzongera gukina Rayon Sport habe no mu myitozo ngo nzajyayo. Ariko mama Bre, ni gute wavuga ngo wacangacanga umugabo wawe? Sha, ariko ndabizi nta kindi gikoshya, ni uriya mwana witwa Blaise ukina muri za Rayon Sport biri kukugurira imyenda, amadiripu meza, nyari kwirwa ndwana n'amajipo ya ba mushiki babo, ya bashiki babo. Ubwo numva na jezi nkaba mfite n'umupira mu ntoki. Ubwo numva na jezi nkaba mfite ndangiza. Ibyo byose rwose ndumva ari umurengera. Tugende i Kigali tuganire n'aba Ayose. Aaron, mama Blaise tuvugana. Mama Blaise tukavugana nkamusinyisha muri Chelsea kandi gutanga Miliyoni.